Cheetah Magic. Urumva ndimbati ntago yaba afite uburenganzira kuri abo bana. Ariko mu buryo bw'amaraso. Abana nabi kuko na ADN zarabyerekanye. ADN yarapimwe na ndimbati aremera abana. Aremera abana. Ahubwo mu buryo bw'amategeko n'ibyo bipapuro byo kwa muganga. Niho abana batanditse kuri ndimbati ahubwo handitseho nimero. Mu mategeko ntago handitseho ndimbati. Muri ibyo bipapuro byo kwa muganga. Ndimbati yaravuze mu kiganiro ko yabiyandikishijeho ku isimbi. No. Abana banditswe kuri uwo nose ahubwo umukobwa niwe uvuga ko mu kiganiro yavuze ngo ndimbati wamubwiye ngo niyandikisheho umuntu runaka. Reka twimuke. Akte zo nisanse rero ngo yabonetse. Ubushinjacyaha bwayigaragaje. Bwayigaragaje. Bugaragaza acte de naissance iriho itariki y'amavuko tariki 7 z'ukwa gatandatu 2022 biketa bihura n'amatariki ababyeyi ba Fridausi batanze kishanye n'ubwiregure bwe. Cheetah Magic ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze na kwifuriza intangiriro nziza z'icyumwiro uri kureba Cheetah Magic. Nizere ko umeze neza by'umwihariko wowe uri kutureba uri mu Rwanda. Wowe ureba ibi biganiro dukora uri hanze y'u Rwanda guhera buri diaspora hera mu Burundi hera muri Uganda ariko arano te bakano bari Burundi ari diaspora we ubura bwo ko muri Burundi nese nkanje bura nabaga muri diaspora oya hari ari aragastori oya aragastori umuntu aba yigeze gutereta umukobwa abumbira ko ari mu diaspora nyine ati se uri kuhe mugabane ati uri ndi Burundi bakurya kajyana cyane ubundi Burundi tutari hariya ni muri diaspora bari arabaje mu batabizi batuye hariya nubundi bibaruza nk'abanyarwanda cyangwa se aba ba mu kindi gihugu bafite aho bakomoka eh baba muri diaspora aba diaspora rero bari mu Burundi abari muri Uganda muri Kenya bavuga Kenya kwera ko nange nabaye yo mu diaspora Kenya eh yo mu diaspora wo mu Rwanda ubuga cyaje duhurira mu Kiyovu niho nari mvuye ari mu diaspora ariko muri Kenya eh ukomeze bugirire byiza rero abantu nabonye muri benshi cyane cyane abantu mu bihugu by'Abarabu tujya tubibagirwa za Oman Qatar ababa muri Saudi Arabia naho haba abantu benshi hari n'umunyarwanda wabonye wanyandikiye ko aba muri Nepal urahazi birwa bya Nepal Nepal si turanye harya na za Philippines na za Nepal Philippines ariko muri Haiti ndumva nta muntu kureye kiganira niyo Haiti Haiti y'abanyarwanda Haiti kurabona kuva iyo wa mutingito aba 2011 ndakeka abantu bahise bajya kuko none se crema ubu hari abantu bari gukurika iki kiganiro bari muri Korea y'Amajyaruguru uze kujya kuri geography location uraza kubibona baba bahari ma muri Korea y'Amajyaruguru za Brazil higo Korea y'Amajyaruguru eh Korea y'Amajyaruguru aho uri hose wari kureba iki kiganiro ndakwifuriza intangiriro nziza z'icyumweru niba wagitangiye muvuye gushyingura wihangane niba wagitangiye muri mu bukwe wishime kurushaho ariko zirikana ko nejo bishobora kutagenda neza mbese ubuzima bwose turimo dukomere kandi twibuke gusingiza Imana niba byagenze neza tuyishimire niba bitagenze neza nabwo tuyicire bugufi kugira ngo idusetse cyangwa idutwenze niko barundi baza bavuga niko bampa bavuga niko bampa bavuga abavukanye bacu abavuka nangira none babwira ko ukeneye device nziza yayibona muri new species amatelefone computer ukeneye cover cyaguhinduza iPhone fite ni muri new species biroroshye cyane rero ndabaha nimero hari Instagram yabo new species Rwanda urahita ubabona cyangwa uhamagare 0 7 4 14 44 tujye kwakira uyu musore n'ubwambere mu mubonya usanga wenda yubatse nta wamenya yewe se shandingaragu aratubwira byinshi kuri we yitwa Clément Niyigaba nibyo eh Niyigaba DC Clément ibwira abantu birambuye rero uri muntu ki cyo ni kibazo kinini impande mbere ngiye kuganiriza umuntu wazanye n'umukunzi we ariko umukunzi we turi kumugaragaza atansenyera agusenyera reze umukunzi wanjye ndabizi ari kukireba kandi ntago ari hano wamubeshya umukunzi wanjye ni umu diaspora ubwo si ubwo urumva aba muri diaspora y'u Burundi aya aba mu Uganda urumva Clément ibwira abantu rero Clément ni umusore ni umusore man ni umusore usanzwe w'umunyarwanda tararagire ngo umupaka n'umwe nawe no ku Kanyaru urumva umunyamakuru se sibyo umunyamakuru ngenzi bitangazamakuru mu byo nibuka harimo umuryango umuryango ni imbere cyane akaba na sheni ya YouTube ufite yitwa DC TV Rwanda heruka muri babiri usigaye uriho wenyine byagenze gute sigayeho ndiho ndiwe ngenyine kuko urumva iyo abantu bakoranye ibi bintu bisubiza ariko bikureba abantu
Byagenze gute? Ngira isoni bimwe na rimwe. Urumva Neza uyu mukobwa se tumubwire abeshya yararugura. Uwo mwari se. Bagusanga uri gutuma utisanzura. Uyu mwari nari. Reka mbisobanure. Urumva nakoranaga na Romeo kuva 2018 mu mpera za 2018. Urumva twese twari tukiri abasore. Urumva iyo mukomeje ubuzima rero hari igihe kigeraho bikaba ngombwa ko mutandukana bitewe nuko ubuzima buhindutse urumva afite umugore cyacyaro ingaragu ndacyatereta ubwo urumva afite fiancée oya yambaye hangamane hanahanaga ari imete bijyanye n'inzu aho bisobanura iki nibyo naga ari nkazazi n'izaba mujamba ariko oya aho bisobanura iki ntago mbizi njambara juste nyine kuko ari fieri nkashyiraho mwigendera ubwo se usanze ari nk'ikirango cy'abantu icyo kirango waba waragikoze wese ibyo biramureye bavuga abantu bazicirira Oya, inakindi vuze. Ntakindi vuze. Numurimbo. Ninde wayikwambitse? Nari yiyambitse mane. Iranahendutse cyane rwose, amafaranga make cyane duce. Komeza tubwire uko byakugendekeye. Noneho rero ubwo urumva ashatse umugore abafite izindi nshingano zitandukanye n'izanjye njye ukiri umusore. Uburyo ki umwanya wuboneka n'uburyo umwanya wanjye uboneka ni ibintu bihabanye. Uga utireka ukora ibyawe nanjye nkora ibyanjye ndaturebe ko tuzaduhura mu bundi buzima nubwo buryo twatandukanye mo na Romeo twatandukanye kuva 2021 mu ntangiriro nko mu kwa mbere ninde wabatandukanyije nta muntu wadutandukanyije mana ubwo reka tubiveho ni igihe kwa ni igihe nashaka ko abantu bamenya ko ukora kuri DC TV Rwanda bagiye n'ubundi bitangira akora rero inkuru zitandukanye ku myidagaduro n'ubuzima busanzwe Crema no kumuryango kenshi ikinyamakuru cya kabiri mu bisurwa cyane kuri internet kano uje ugashyiramo ntabyo narinze naye uje ugashyiramo n'icyo cya kabiri ubu kuri website ya Alexa ya iriya ya Amazon Crema rero tujye kuganira kuri uyu munsi tariki ya 25 mu kwezi kwa Kinyarwanda kwitwa Mata 2022 uyu munsi rero habaye iburanishwa cyangwa se ku bujurire bwa uwihoreye Jean Bosco cyangwa Ndimbati kabere mu rukiko rwisumbuye hariya rwa Nyarugenge urumwe mu bari bahari umunyamakuru ariko uyu munsi abanyamakuru mwakoresheje donc habeho gahunda yuko abatarabisabye urukiko batemererwa gufata amashusho n'amajwi n'ababisabye ariko nabo bafite limite ku kuri some ibyo ni ibigenwa n'urukiko ariko waruhari live n'imbere ndetse wanasuye Ndimbati aho afungiye muri gereza ya Nyarugenge ahazwi nk'imageragere mbere na mbere tubwira uyu munsi byari byifashe gute wamubonye gute duhere uyu munsi cyangwa duhere musura cyangwa reka duhere umunsi wamusuye namaze kumusura kangahe namusuye kuwa gatanu ushize kuwa gatanu iyi weekend tuvuye kuko niwo munsi mfungwa zemererwa gusurwa abantu wasanzwe amerewe gute rero duhe ishusho y'uko byari bimeze donc hari ahantu ntago wavuga ngo umuntu ameze neza uko byagenda kose kuko abafunze ariko physically uburyo munaganira yari umuntu ukomeye afite confidence afite icyizere munaganira rwose umwanya ukaba muto umwanya nyine bagenera abaje gusura kwa gatanu rero twaramusuye nko mu masaha 9 tuganira igihe wamusuye uri kumwe nande namusuye ndi kumwe n'umwe mu bakobwa muri famiye ye donc ubwo nanyanye n'umwe mu bantu muri famiye ye niho twamusuye tumusangayo ukimubona donc kuna usanzwe umuzi physical appearance ye cyane cyane ku musatsi n'ubwanwa uhita ubona image ukabona ni image nshya ukaganira ariko iyo muri kuganira ijwi morale ukumva biracyahari do turamusura turaganira tumubwira ibyari bitujyanye yo ntabatubwira ukamerewe meze neza akomeye kugira ati ntashe nidacika yahubuye ko ariki kiri kumukomeza icya mbere cyo hariya hariyo abantu barenze 10,000 urumva mu 10,000 ntago ari we ufite kesi iremereye kurusha abandi barimo supose n'ugere nka kwakunda ujya kwa muganga utakumutwe ugahura n'uwacitse akaguru icyo gihe ushobora kunywa amazi ukumva umutwe wawe wagiye urumva mu bantu bari hariya ugerayo umugabo ati ngiye mfite dosiye y'imyaka 35 uracyaburana ahubwo ukahita ukomera none ikindi bahabwa ubwisanzure nyine imfungwa zigiye zemerewe
gukina access ku bafite uburyo kibamenya amakuru bafite ama screens ama televiziyo bafite ababwira amakuru niyenda abantu bize mu bigo bya internet barabiza yenda nk'abanyeshuri kwakundi bavugaga amakuru bafite imikino itandukanye bakina ubibashije yenda nka skeja yambwiye ukuntu yemeze rabyuka mu gitondo ukajya kunywa igikoma ukava kunywa igikoma abakora sport bakayikora abajya gusenga nko muri weekend bakajyayo nabyo biba birimo abajya mu ma club runaka bakayajyamo bahabwa imyigisho zigiye zitandukanye n'abajya kuganira abakina ibisoro abagira bate donc baba bari mu buzima busanzwe cyo kuba bari inyuma y'igipangu hano ikindi kintu namenye buriya ngo iriya myenda bayambara iyo baje hanze y'igipangu iriya uniform iyi iri imbere uzanakurikirane nk'iyo bayambara ngo iyo habaye nka event runaka ngo donc nyine ni imfungo niyo bagiye gusohoka mwebwe mu musura ari yambaye gute yes kuko bagusura hano donc ahantu abagiye imageragere barahazi ahantu basurira ni hanze y'igipangu donc basohoka mu gipangu akaza mu kazu kabigenewe nyine basurira ubu kiri muri gereza exactly eh kuva muri gereza y'amageragere nini cyane nuko ngo aho usiga ama telefone uva nkaha ukaba wajya nkahise nko ku isoko rya Nyarugenge ari kuzamuka ari ugutereranye ni hani ni umusozi wose ubu kiri muri gereza nyirizina mukabonana ariko utari mu gipangu cya gereza mukabonana bari minota abagenewe andeni yarangira nyine bakabasubiza nari mufitanye minota ingahe ni hagati y'itanu ni 7 ndakeka iba ari mike cyane niki mwaganiriye mu byo warufitiye amatsiko ko byagenda kose nubwo wagiye kumureba nk'umuntu ariko akubonye amakuru ntikabura habura amatsiko warufite ni habura amatsiko y'ibyari biri kuba kuri social media hano hanze ni biki rero mwaganiriye ikintu ngiye buriya narimfitiye amatsiko narufitiye amatsiko niba amenya ibibera hanze ariko nyine amaze kumbwira nyine iyo uwo muyoboro wa information bica mu buryo bamenyamo amakuru he nkumva ke nibyo hanze ndumva nk'inkuru televiziyo Rwanda yacishijeho barayimenye nkurenda nka TV10 yacishijeho barayimenye urumva bafite access kuri information runaka icyo kintu cyo kintu cyambere nari mfite amazi kuko nari nzi ko umuntu urimo hariya aba yigunze mana uwo aragiye ukigunga ukicara hariya ubuzima ukumva bwaranze noneho buriya rero n'indi information nakuri ariko atari we wayimbwiye urumva nk'umunyamakuru ngenda nkurura buriya hariyo harimo umuntu ushobora kumara ukwezi atarya imungure isibe bitewe nuko babyita imfungure cyangwa imungure tubabo nk'umuntu wifitiye amafaranga ye sinajeri ari hari aracuruza abe nyina ngarama yes ukawugenda ukodaringa ifunguro ushaka bitewe n'ubushobozi bwawe noneho ngo ikindi kintu cya danje buriya ngo amafaranga amuhari imbere yo ntagira agaciro ikintu cyitwa isukari iyo ubwiye umuntu ati ndagushyiramo ibiyiko bibiri uramuyobora mu gikoma nyine ubwo nyine niba ufite amafaranga ntaguha umuntu amafaranga zinzira ukubye uragiye ukagura nk'ibiro bitanu by'isukari ukajya noneho uyikoresha bitewe n'icyo ushaka umbwira ati yenda mesera imyenda ndaguha ibiyiko bitatu by'isukari cyangwa se ngira ahangaha ndaguha isukari nk'uko dukoresha amafaranga hanze hariya isukari iba ari ikintu cya danje ni amakuru nakuruye nyine kuko iyo ugiye kwa sina hari abandi bafungwa baba bari mu mirimo itandukanye murahura rero ukababaza amakuru ubundi biba bimeze bite kuko umwanya umarana na ndimbati cyangwa se n'umuntu wagiye gusura rero niwe twari tugezeho ni iki yakubwiye ko bimeze gute ibyo byavuzwe hanze ahangaha ngira ngo umunsi akatirwe iminsi 30 y'igifungo y'agateganyo ku mbuga nkoranyambaga benshi baramunenze bati ese ko avuze ibintu bitari byo abandi bati umuntu arahubutse abandi bati ese kuki adahise yemera ibyaha byose ikijyanye n'ubwiregure bwe yabukubwiyeho iki ikijyanye n'ubwiregure bwe deja yahise anajurira umunsi akatirwa iriya minsi hari iminsi itanu iteganywa n'itegeko baba bemerewe yo kwita bajurira yo kujurira mbere y'iyo minsi yes bahise bajurira nyine kuko ubwiregure bwe butemewe ubwo urumva we yatangaga ubwiregure n'ubushinjacyaha bufite nabwo uburyo buri kujyanamo ikirego bahita batanga ubujurire ari nabwo bw'uyu munsi bagiyemo hari n'abantu bakomeje kwibaza nyine kuki urumva yakatiwe iriya minsi ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatatu mu kwezi gushize and then agiye yaburanye ubujurire uyu munsi wa 25 habura iminsi itatu gusa
ngo iminsi 30 none deje irangire ahita habwa itariki yo kurana urubanza mu mizi. Noneho icyabaye urubisiko twese tujya mu cyumweru cyo kwibuka. Bamuhaye itariki rero iri nyuma yacyo. Bitewe n'imanza ubucamanza bugiye bufitenye kuko n'ubu twagiye mu rukiko havuyemo urundi rubanza rwa Karasira Imabre niwe waruvuyemo n'izindi imanza ziba zihari nizaberaga ku ikoranabuhanga bafite imanza nyinshi uyu munsi rero niyo tariki bari bamuhaye so uyu munsi rero nibwo yahisaza muri ubwo bujure bujyanye n'iryo buranisha rye rya mbere nyine wari uri kumbazaho hari ikibazo utansubije ushobora kuba uri umuhanga mu nakubajije nti ibijyanye n'ibyavuzwe kuri social media niba yarabimenye koko social media hariyo nago bazimenye abantu baramunenze bati rwose ntiwari kwiriye kubura na gutya gakwiriye kuba ari umuntu waje agasaba imbabazi agapfukama akavuga ati narabikoze gutya na gutya benshi banababazwa n'uburyo yise uriya mukobwa babyaranye ko ari indaya donc izo commentaire nta kintu yabivuze urumva nti nuko societe bamwe baba hari abamunenze urumva yavuye muri kasho kasho ntago wemerewe social media ajya muri prizo deje hari icyo nakubwiye ni ina televiziyo baba bafite ntago baba bafite nyine access yo ku ma social medias nta buryo baya accessingamo ibivugwa kuri social media bimenywa natwe we akiga dossier ukwe ahubwo umwavoka we niwe ukombi na bya bindi byose byagiye bivugwa akareba niba hari icyo yakoreshamo akareba niba hari icyo yagira kuko nko mu rukiko uyu munsi hajemo kuvuga ngo abana banjye barimo barabasabisha inkunga sibyo ubwo mu minsi ishize mwagiye mubona video nyinshi z'uriya mukobwa bivuze ngo muri gereza ibijyanye nuko yireguye ntacyo mwabiganiriye reka tugere rero ku waramusuye muraganira uyu buzima arimo nk'inshuti cyangwa nk'umuvandimwe icyo ukora ni ukumukomeza ko ntabwo uri urukiko ngo tufate umwanzuro none ngo ino dutahane ubwo suzi igitangaje abari uri kugukomeza gute kuko twari turi kuganira akunda kunyita kirime ni kuko dukunda guhurira mu biganiro muri activite nyinshi ati kirime ati nta sheni idacika noneho njye numva biranshotse noneho amarira aratakara atiririre njye undeke niko yakubwiye iyo bantu nubwo bakomeye kabisa noneho ukagenda wumva ko umuntu yihebye ariko abafite courage kabisa afite morale hanyuma rero uyu munsi yaje kuburana mu gitondo hari mu masaha yo hagati ya saa 3 na saa 5 z'amanywa ngira ngo twavuganye mu masaha 5 gutyo uhabwa ka reportage uhabwa ka reportage ko mu rukiko uyu munsi baraza kukareba kuri DCTV turashyiraho link ku buryo bajya kukareba ariko ugiye kutubwira mu ncama turashyiraho link y'ibyo wateguye nk'umuntu wari uriyo ariko hano ugiye kutubwira mu ncama oya pana nari ntago ari reportage nakoze nange kukubwira nkubwire mu ncama cye step by step ntago ari reportage nakoze ngo nyeguye oya ariko kuri DCTV hari link nabonye ivuga uko byagenze Krema wari umunsi wari uteye gute nk'umuntu wari wicaye mu rukiko uyu munsi ku isaha saa 3 n'iminota 12 nibwo yinjijwe mu rukiko mu cyumba cy'iburanisha yatangiye ahabwa umwanya wo gusobanura impamvu y'ubujurire bwe yatanze inteko iburanisha yatangiye isoma nyine bimwe mu bintu yagendeyeho ko hari ibyo batanze ibimenyetso batanze bititaweho hari impamvu nabo batanze nazo zitahawe agaciro zagombaga guhabwa ko kandi hari n'ibyo ubushinjacyaha bwatanze n'abandimbati nabo batemera bandi bati bahabwa umwanya rero wo gusobanura nyirizina ubujurire impamvu y'ubujurire bwabo bahere kuri ku kibazo cy'ifishi ifishi bongera kugaruka kuri cya kintu cya verisiyo ya 2020 ariko hariho informasiyo zo mu 2002 ariko verisiyo ari ya 2020 ku ifishi bavuga ko hari ahantu 2019 iri mu rukiko iburega hari amafishi abiri buriya twabonye kuri social media 2019 iri mu ntuza rero ni ya 2020 noneho asobanura ko hari n'ahantu kuri iyo fishi hariho itariki ngo yakingiriwe intuza hepatite kandi asobanura ko muri 2002 hepatite yari itaraza asobanura ko hari n'ahantu ngo bibeshye ku itariki niba koko uwo mukobwa bivugwa ko yavutse ku itariki 7/6 muri 2002 hari ahantu handitse ko yafashe urukingo rw'imbasa ku itariki 3/4 muri 2002 akavuga ati bivuze ko rero ubwo ngubwo yafashe urwo rukingo ataravuka
bongera bakomeza gusobanura inenge ziri kuri urwo kuri iyo afishe afishi bavuga ko iby'imirenge bavuga iby'utugari nk'ibyo yavuze nyine mu iburanisha rya mbere icyafishi kivaho hajyaho ikindi cyo kuvuga ngo amatariki umutangabuhamya yatanze umutangabuhamya ubushinjacyaha bwatanze ari we wari umukoresha wa Firdaus avuga ko Firdaus ataraye mu rugo ku itariki 25 z'ukwa 12 2019 mu gihe umukobwa we yavuze ko yaryamanye na Ndimbati ku itariki 24 2019 bagasaba ubushinja ubucamanza ko uwo mutangabuhamya atahabwa agaciro cyangwa se ubuhamya bwe butahabwa agaciro Ndimbati nawe akavuga ko yaryamanye n'umukobwa itariki 2 z'ukwa mbere muri 2018 yarayujuje imyaka 18 tugendeye ku ndangamuntu ariko hanyuma rero ariko nanone Ndimbati nawe yavuze ko aryamana n'umukobwa nta ndangamuntu yigeze amwaka ariko indangamuntu nyuma yarabonetse yari nari no mu iburanisha rishize yari hari iriho kwita itariki y'amavuko ari itariki ya mbere z'ukwa mbere 2002 hanyuma rero ubushinjacyaha nabwo bwahise butangwa kuko mu bujurire umwe ahabwa umwanya ku ngingo runaka undi akitabwa umwanya ku ngingo runaka gutyo ubushinjacyaha buhawe umwanya Ndimbati arakomeza ariregura ko haraho wageze uvuga ngo abana be kandi ubushize ndi ku icyo nari mvuze iwe yavuze ku mafisha amafisha avaho avuga ku by'umutangabuhamya uvuga ko itariki umukobwa ataraye mu rugo ari itariki 25 mu gihe umukobwa avuga ko yaryamanye na Ndimbati ku itariki 24 Ndimbati akavuga itariki 2 z'ukwa mbere ariko si cyo bari bagamije ku byandima ku itariki ya Ndimbati ahubwo baragamije ku umutangabuhamya atubuhamya bw'uwo mutangabuhamya kuko we na nyiri gukorerwa icyaha nkuko bivugwa bwakagombye kudahabwa agaciro bitewe n'uko ayo matariki adahura yabo bombi hanyuma rero ubushinjacyaha bwahise buhabwa umwanya ngo bugire icyo buvuga kuri izo ngingo ubushinjacyaha bwahise buvuga ngo amatariki ntagakwiriye kuba impaka hano kuko babonye acte de naissance rero itandukanye na attestation de naissance attestation de naissance ni igipapuro wajya no mu irembo ariko acte de naissance yo ngo mu rukiko amakuru nina nakuruye hanze mu rukiko ihabwa agaciro kuruta n'indangamuntu kuko indangamuntu ushobora kuba waranagize n'ikibazo wenda mu mutwe utibuka n'imyaka yawe ukagushyiraho igihe runaka no kujya kwiyandikisha rega indangamuntu abenshi bashyiraga iya mbere z'ukwa mbere bitewe n'impamvu abashinzwe iby'irangabimere bakora muri uyu mushinga w'indangamuntu iyo babona ujijinganya kujyanye n'amakuru waza avutse ryari bakabona urahuzagurika kujyanye n'itariki wavukiyeho muri sisiteme bashyiraho iya mbere z'ukwa mbere ndetse n'abantu bakuru abenshi cyane cyane nk'abasaza n'abakecuru usanga baravutse ro premier z'umwaka bakeka ushobora kuba baravukiyeho acte de naissance rero byagenze gute mu rukiko acte de naissance rero ngo yabonetse ubushinjacyaha bwayigaragaje bugaragaza acte de naissance iriho itariki y'amavuko tariki 7 z'ukwa gatandatu 2002 bikahita bihura n'amatariki ababyeyi ba Firdaus batanze noneho ibyo birangiye ahita avuga ati icy'amatariki ubwo n'ibiki n'iby'amavuko bijye ku ruhande ubwo nyine habasigaye akazi k'ubucamanza kuzasuzuma iyo acte de naissance agasuzuma ubwiregure bw'abandi bahita basubiza umwanya bandimbati nyine mu rukiko nuko byagendaga bahana umwanya kuri buri poe nyine igezweho bandimbati bahaye umwanya uw'umwunganira Maitre Irene Bayisabe yahise avuga kuri iyo acte de naissance ko icyari kimenyetso batigeze bagaragaza bwa mbere inde ukigaragaza abo umushinjacyaha agaragaza ko iyo acte de naissance ariko ubushinjacyaha butanga ibimenyetso bitewe n'ingingo runaka cyangwa se n'impamvu runaka urumva bari ku bujurire bw'ibya mbere n'impamvu ubushinjacyaha ngira ngo ubushize numvishe umushinjacyaha mukuru yarabisobanuye perezidante w'urukiko yasobanuye ko hari impamvu iyo umuntu afunzwe iminsi 30 y'agateganyo ari uburyo bwo kugira ngo hakomeze iperereza ariko ntarayifungwa mu gihe rero iperereza riba rikomeje hari ibindi bimenyetso bishya bishobora kuboneka cyangwa ibyo bimenyetso bishya biboneka harimo ibishinjura uwo nguwo uregwa bakaba bavuga bati none uyu muntu ufunzwe iminsi 30 ibimenyetso bimushinjura ubushinjacyaha urukiko rugafata icyemezo cyo kumurekura nanone hakaboneka ibindi bimenyetso bituma
mu rubanza byongera ubushinjacyaha bubigaragaza nk'ibimenyetso bishya bigaragaza ko uwo muntu akwiriye gukomeza gufungwa kabenda ariyo mpamvu mwiburanisha rya mbere ry'igifungwa y'agateganyo y'iminsi 30 ariyo mpamvu ya acte de naissance ishobora kubitaragaragaye wibuke ko ndimbata atarahamwa n'iminsi 30 nayo ubwo baramuhamye bari mu bujurire iyo minsi nubwo deja agiye no kuyimara muri gereza ariko ntarayikatirwa ubu ngubu deja niyo yanafungurwa ubu ngubu yabarwa nk'umuntu utarigeze ukatirwa ya minsi 30 niyo mpamvu bahise banabishingira baravuga bati iki ni kimenyetso kitakagombye kuba kije uyu munsi kandi ikindi cyakabiri bongera uko icyo kimenyetso buri abantu bo mu nkiko yenda badukurikiye barabizi ngo bagira system muri system kiri private nago bagize amahirwe yo kukibona icyo kimenyetso nabo ngo bakigeho aba metre ba metre yes ungane ndimbati ngo bakigeho bazaze kukiburanira imbere y'ubucamanza ariko niba ratangira kuburana mu mezi oya kandi bari kuburana deja ahubwo kuko azanye ikimenyetso bari kuburana iminsi 30 y'agateganyo nura nimba yazanye ikimenyetso iyo minsi 30 itaraba itaramuhama akizana akigira private nkurikije ibyo metre yavuze ntiyamuhaho access ngarebe kuri icyo kimenyetso umushinjacyaha yes none arangije ahita nagitanga nk'impamvu mu rukiko kandi uwo ari gushinja icyaha atarakigizeho access sinzi niba kuyumva ariko ikimenyetso cy'ubushinjacyaha cyagomba gutangwa mu rukiko nyine ariko kigatangwa uwo gishinja ikimenyetso umushinjacyaha afite yari gucyohereza umwavoka oya bafite system bahuriramo niyo mpamvu nakubwiye n'abantu mu mategeko barabizi bo bafite system bahuriramo ijya mu dosiye ya buri umwe uwo ari we wese ubonye ikimenyetso akagishyiramo undi akakigaho none bakazaza bombi bakabiburanira nyine imbere y'umucamanza niko bigenda none ikindi cya kabiri bavuga ko kuri icyo kimenyetso okay babonye iyo acte de naissance acte de naissance bakagombye kuyikura mu irangamimerere ku murenge yahisezana ibaruwa metre bayisaba yahisezana ibaruwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge Fridaus yavukiyemo yandikiye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB igaragaza ko nta makuru cya information cya amadata agaragaza irangamimerere y'abana bo muri uwo murenge kuva 2006 kumanura donc bafite information zo kuva 2006 kuzamura ahita yongera agarura yangingo yongeye kuvuga kuri ya matariki yo muri ya registre yo kwa muganga bakuyemo amakuru y'igihe Fridaus yandikiwe ko yavukiye yongera agaragazamo zanenge z'uko hari abantu banditswe mbere y'uko bavutse mbere ya Fridaus nyamara amatariki bavutse hari aya nyuma byose ahita bigaragaza ndetse avuga ko iyo acte de naissance itahabwa agaciro kuri iyi nshuro kuko nabo batayifiteho amakuru hanyuma rero ubwo byari mu bijyanye n'umwavoka abana rero ndimbati yabavuzeho iki mu rukiko aha abana yabavuzeho ko icya mbere cyo ngo uriya mukobwa ari kubasabisha amafaranga abishingiye ku ki ku ma video yagiye asohoka n'abantu bakurikira ama YouTube bagiye babibona nyine yaka inkunga hantu hagiye hatandukanye bamwe bamushyira amafaranga n'ibiki urumva metre niba yararebye izo video baziganiriyeho ati kandi njyewe mfite ubushobozi bwo kuba nakorera abana banjye nkumfunguye nkarekurwa nkagenda hanze nkakora abana banjye nkabatunga kandi afite uburenganzira bwo kurerwa na se ubushize yashidikanyije ku kuvuka kwabo no kuba bashobora kuba barabi aha hari n'ikintu abantu babitiranyije hari kintu aho ngaho reka ikamusobanura ku kintu witwa Paul aha umushoferi witwa Paul yaje mate buriya muri iriya bipapuro byo kwa muganga andikaho uburyo cy'umwana yavutse niho umukobwa yanditseho ko ari uwa Paul ariko nimero yashyizeho ashyira hiya ndimbati yes urumva mu mategeko cyase iyo rupapuro ruramutse ruhawe agaciro urumva ndimbati ntago yaba afite uburenganzira kuri abo bana ariko mu buryo bw'amaraso abana nabi kuko na ADN zarabyerekanye ADN yarapimwe na ndimbati aremera abana ahubwo mu buryo bwe bw'amategeko n'ibyo bipapuro byo kwa muganga niho abana batanditse kuri ndimbati ahubwo handitseho nimero mu mategeko ntabwo handitseho ndimbati muri ibyo bipapuro byo kwa muganga ndimbati yaravuze mu kiganiro ko yabiyandikishijeho ku isimbi no abana banditswe kuri uwo nose ahubwo umukobwa niwe uvuga ko mu kiganiro yavuze ngo ni ndimbati wamubwiye ngo niyandikisheho umuntu runaka reka twimuke
hanyuma krema ubushize rero nibyo abantu bari bavuze bati ndimbati koko niba biziko yabyaranye n'umukobwa niyemera abana anemere ko aza bakorera akabarera nkuko nubundi sanzwe afite abanda barera ariko mu kiganiro ku isimbi yavuze ko abana yabiyandikishijeho mu irangamimerere we yabiyandikishijeho mu kiganiro niko yavuze nge ndavuga nkurikije ibyo yavuze avuga ati abana namenye gutya na gutya uwo mukobwa arashaka kunyicira izina ariko abana ubu nabiyandikishijeho oya ahubwo icyo kintu mu rukiko bwo ubushize yakiburanye avuga ati uyu mukobwa kuko yandikisha abana ku bantu batandukanye kubyimpamvu ze ashaka urumva ari guyazanaga nibyo pa protege bari banabifite byanditseho iryo zina ry'uwo muntu urumva bitandukanye rero nibyo nibyo ubu ngubu abantu bagiye bafata ngo ngo yihakanye abana cyangwa yanze abana kandi deja no na mbere na DNA nazo zari zasohotse zerekana ko abana arabe urumva ntabwo yari kwihakana abana ahubwo nari ndi kuvuga mu buryo bw'ibipapuro mu buryo bw'amadosiye niho hatari handitseyo iryo zina rye hanyuma rero abana yabavuzeho iki wa mushoferi twa Paul ntabwo yagarutsemo oya uyu munsi bisa naho byihuse kuko nta n'iminota nka 20 cyangwa 25 byatwaye kuko nicyo kintu cyaburanyweho ndetse n'ikindi basabaga ko nyine ubucamanza bwazicara kuko umwavoka wa Ndimbati yavuze ati igihe mwaba mwiherereye mwazasuzuma noneho byimbitse kuko urabyuka no muri interview umwavoka we yatanze ku munsi wa mbere bagisoma umwanzuro yaravuze ati hari ibyo urukiko rwagiye rwirengagiza n'ibimenyetso byacu ntirwabiha agaciro ikindi yongeye kuvuga ati mucamanza dufite ingwate urumva abantu bimeye kumwishingira abo bantu barahari bemeye kuba abana bisinyira n'imyirondoro yabo irahari n'abantu bazwi bakaba babirebaho noneho Ndimbati agataha akajya gufasha umuryango we nibyo ngibyo hanze rero abantu mwari muri kumwe nka mama Sava nabonye yarahari bigi yarahari bo wumvaga uyu munsi hanitabiye n'abantu bake no muri sinema nabonye haje babiri gusa haje digi mama Sava fofo ndumva ari abo bantu numva baje haje abantu bake cyane sinzi ikibazo niba ari uko bitamenyekanye niba ari kondisiyo yenda bashyizeho sinzi ikibazo na papa Sava ntigeze ahagaragara nk'uko ubushize yari ahari n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye ntago uyu munsi higeze hitabira abantu benshi okay nibyo ngibyo rero nuko nk'uko umunsi wari wifashe ibindi base gukurikira information mu kiganiro wakoze kuri DCTV Rwanda turaza kubaha link krema yende ikindi kintu yenda nuko bafashe umwanzuro ko ni nuko bafashe icyemezo ko umwanzuro uzasomwa ku itariki 28 z'uku kwezi umwanzuro w'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo niba ubujurire bwe buzahabwa agaciro cyangwa se niba buzateshwa agaciro niba azaburana ari azakomeza kuburana ari hanze cyangwa se azakomeza kuburana afunze bivuze ngo mu rukiko Ndimbati ntacyo yavuze cy'ubushize yavuze ko yagambaniwe ko ibyo avugwaho ntabyo yakoze ko yaryamanye n'umukobwa aguze indaya kandi yamwishyuye byo ntacyo yigeze agarukaho icyo yavuze cy'ubugambanyi n'ibindi byakurikiyeho ntabwo yigeze abigarukaho kuri icyo kintu cy'ubugambanyi bisa naho urubanza rutongere ngo rujye nk'uko ubushize baganaga ku bimenyetso gusa ibi ngibi ntimwabirebyeho ubushinjacyaha bukagira icyo buvugaho ibi ngibi ntimwabyirebyeho ubushinjacyaha bukagira icyo buvugaho ubushinjacyaha bwagira icyo buvugaho Ndimbati bakagira icyo babivugaho ntabwo ngiye ngo kuburana bavuge ngo abana gutya na gutya bagenze gutya ngo barerwa nande byagenze bite ntabwo ibyo bigeze bongera kubijyamo muri detail arakoze cyane arakoze cyane Crema DCTV ubwo dutegerezwa itariki ya 28 mata 2022 nibwo hazasomwa umwanzuro w'urukiko ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo nibwo rero tuzamenya n'igihe cyangwa se gusohoka nabwo azakomeza kuburana mu mizi hari abantu nyine batekereza ko yafungurwa ngo bikaba birarangiye no hahita hakurikiraho nyine urubanza mu mizi bakabura noneho buri kantu ku kandi n'uwavuzwemo n'uwahwihwishijwe n'uwagize
Donc urubanza rushobora no kumara n'umwaka. Rukiburanwa urubanza. Ngo barusese abagenda ari ku mwaka barare. Exactly. Yes. Nubwo ngo bagenda ku kantu. Buri amagambo yose yavuzwe. Ntagaje atagaciye. None ahubwo icyo gihe nicyo cyakigeze ngo bagende ku irya jambo. Niyo bavuga ati iyi tariki iniye. Koko wari wavuye mu rugo hakaza ibimenyetso n'abatanga buhamya n'ibiki n'ibiki ingingo ku ngingo ingingo ku ngingo. Nicyo bita rero urubanza mu mizi. Ubwo rero bikaba biteganyijwe ko itariki izamenyekana nyine nyuma yuko umwanzuro uzatangazwa ku itariki 28. Arakoze cyane Clement, ubwo reka dutegereze igihe cy'iyo tariki. Ndetse abakunzi ba Ndimbati cyangwa n'abafana mukomeze mwihangane. Amarangamutima tuyashyire ku ruhande, ubundi dutegereze icyo ubutabera buzemeza cyangwa buzemeza. Kubera yuko twebwe nk'abantu iyo tuvuga dukoresha amarangamutima, ariko ubutabera ntibugendera ku kuri dufite mu mitima yacu, ahubwo kugendera ku bimenyetso by'uwareze n'uwarezwe, hanyuma hagafatwa umwanzuro. Clement, wakoze cyane. Gira ijambo ubwire abantu turi gusoza. Abantu reka mbabwire, ahubwo umuntu ufite ikibazo cya YouTube channel, umuntu wese ufite ikibazo cya YouTube channel icyo ari cyo cyose, icyo ari cyo cyose, yakwandikira 0 7 2 3 8 8 15 cyangwa se agahamagara 0 7 9 15 8 6 6. Ubwo biba byakemutse. Channel ziba reused content iminsi myinshi, ubundi ni 7 kugira ngo babe baguhaye monetize. Channel ziba zifite ama era kuri monetization tab, ibyo ngibyo barabikora. Channel ama AdSense yabuze ama pin, ibyo ngibyo barabikora. Mwe gusa mubandikira imwe nibyikora. Byose urabikora. Cyo ntabwo ari nkanje ko nabuze aba subscribers wa mwamfashije. Iki? Aba subscribers. Eh, no kugura aba subscribers na views. Eh oya, ntabwo ari kubagura. Ushaka views na aba subscribers nabyo. Ubundi ikintu cyose kiri rated na YouTube. Byaba byakemutse. Cheetah Magic.